Nyakubahwa Perezida wa GREX, muri ino minsi umaze iminsi waraburiwe irengero. Tujya tuvuga kuburirwa irengero, ariko nyine nawe urabyumva, wari warazindukiye ko twakubuze, batubaza tukabura icyo tubabwira. Ntabwo tuba tuzi uko byagenze. Watubwira, wari waraburiwe irengero, wagiye? Nibyo kuko ntabwo nagaragaye muri iyi minsi, kandi nyine bihita bigaragara iyo tutagaragaye mu biganiro ku Isi n'Ijuru. Abantu nanjye baba banyandikira bambaza ati: "Wagiye he? Wazimiriye?" Kuko barabimbajije nanjye nko kubimbaza. Umva rero, ubu noneho wenda nabitangiye igisubizo kubera ko nagarutse. Mu minsi ishize nandikiye Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Felix Tshisekedi, noneho musaba ko nka perezida wa GREX yanyakira tukaganira. Ndategereza, bigeze aho mbona ubutumwa bumuturutseho, avuga ati: "Ubutumwa bwawe bwagezeho, ndifuza kukwakira, ampa gahunda." Noneho rero iyo gahunda niyo nari naragiyemo. Ngize amahirwe kuko mbona biratunganye, aranyakira turaganira. Mu by'ukuri byarabaye, kandi byarashimishije cyane. Wow, ndumva biryoshye. Hanyuma se mubonanye mwaganiriye iki? Niba atari ibanga, hari icyo wadusangiza, tubwire, mwaganiriye iki? Umva, nk'umukuru w'igihugu nyine aganira anganiriza, twaganiriye ku bibazo bikomeye by'umutekano muri kariya karere. Ambwira muri make ibyo muri Kongo uko bimeze, ariko cyane cyane cyari kimushishikaje ni u Rwanda, ni ukuganira ku Rwanda. Ikintu cyantangaje rero, ikintu cyantangaje ni ukuntu nasanze azi u Rwanda, nasanze azi ibibazo byacu. Bityo akunda kuvuga mu biganiro, nk'uko akunda kubivuga, ati: "Ikibazo si Abanyarwanda, ikibazo ni perezida wabo Paul Kagame ndetse n'ubutegetsi." Yabinsubiriyemo amaso ku yandi, ambwira ati: "Ndabizi ko ariko bimeze." Anyereka ko azi akarengane n'urugomo Abanyarwanda babayeho, ibibera mu Rwanda arabizi, arabizi pe, ntabwo ari inkuru mbarirano. Ikibazo cy'ubutegetsi indani iwacu nyine, uko buteye, uko bukora, arabizi. Hanyuma rero n'ikibazo cy'uruhare rw'u Rwanda mu kaduruvayo kaba mu karere nabyo arabizi. Ibyo rero byarantangaje kandi biranashimisha. Tubiganiraho, ambaza icyo mbitekerezaho, ambaza uko mbibona, nanjye ndamubwira, mvuga uko Abanyarwanda tubayeho, mvuga uko nyine twahindutse abagererwa n'inkomamashyi mu gihugu cyacu, ariko mu by'ukuri kwari kubisubiramo, ariko anabizi. Ariko ikindi nasanze atuzi, nasanze badukurikira, nasanze bazi biriya biganiro byose dukora. Twaba turi mu Kinyarwanda gusa, ngo abandi ntibatwumva, wenda bazi Igifaransa cyangwa Icyongereza. Reka da, sinzi uko babigenza. N'ibiganiro dukora mu Kinyarwanda barabikurikira, baradukurikira, bazi position dufite kuri Kongo, bazi ibitekerezo dufite, bazi ibitekerezo tuvuga ku Rwanda, baradukurikira. Ariko aho twatinze cyane, yari akeneye kumenya aho tugeze twubaka ingufu za opposition nyine zafasha mu guhindura buriya butegetsi. Zafasha mu guhindura, no kuvuga: "Abanyarwanda, buriya butegetsi bwanyu bumeze kuriya, muzabukoraho iki? Murabibona mute? Muri kubyitegura mute?" Aho ngaho rwose ku ngufu za politiki zahindura ubutegetsi mu Rwanda ntabwo yanyoroheye. Yarambajije, ambaza, nanjye ngo ambaza twose, ambaza twose uko mbibona nuko kandi turi kubyubaka. Niho yatinze, niho twatinze, kandi nanjye nicyo cyari kinshishikaje, kuko nyine nicyo cyari ikiganiro urebye. Aho rero niho mbona niba abanyamahanga batangiye kutubaza ngo tugeze he twubaka ingufu zahindura ubutegetsi mu Rwanda, urumva ko aho nyine niho h'ingenzi. Abanyarwanda nabo bagomba kwitonda, icyo kibazo bakakibaza: tugeze he twubaka izo ngufu? Yewe yewe, ni byiza rwose, ariko nsanzwe mfite ukuntu mbona nawe ubona abantu. Umuntu ubonye ukaba wamwanariza, ukavuga uti: "Namubonye ni nyameza." Wabonye ameze ate? Ubonye ari mu Icya mbere cyantunguye nkinjira nkimubona ni ukubona uko ateye ubwabyo. Burya rero wa muntu ni umusore, iyo mbi nkumi nari kuvuga ngo ni sympathique, ni umusore mwiza bitangaje. Hari igihe tumubona ku mafoto ukagira ngo ni na munini cyane. Reka da, ntabwo ari, ni umusore uteye neza, umeze neza, ndetse mu maso ubona ari mutoya, ku buryo nabanje kugira kwibaza niba batantuburiye rwanda uyu musore se kandi aturutse he? Nari nzi ko ari umuntu mukuru cyane mu myaka, siko namubonye, ariko akaba umuntu w'umunyarwenya, nabyo byaratangaje. Njye ngihinguka arambwira ati: "Nikoze padi, nari ngize ngo uraza wambaye ikanzu cyangwa wambaye ka kantu k'abapadiri ka kororome, none nta wiyambara ikaravati." Bitangira bityo nyine, harimo urwenya, ni umunyarwenya. Rero muraganira ukumva ntabwo ari umuntu ufite umugaga, ntabwo ari umuntu ufite habe na busa na busa. Ni umuntu muganira ukumva uratuje. Nawe ubwe aba atuje cyane. Ikindi, ni umuntu uzi ibyo arimo. Unambajije mu ijambo rimwe, navuga nti wa muntu ni umuntu uzi neza ibyo arimo. Donc ni intelligent, afite ubwenge, afite umutima mwiza ugaragarira mu byo avuga. Ikindi cyantangaje ku mukuru w'igihugu, cyakora ni uwa mbere duhuye, wenda n'abandi niba ariko bameze simbizi, ariko abari iwacu bo cyane cyane nka bariya twari dufite, ibyo ntashidikanya, umukuru ucishije bugufi, ucishije make, ucishije bugufi, humilité. Acishije bugufi ku buryo muraganira ukumva ni nk'uku twiganirira. Mbese ni umuvandimwe, icyubahiro cye urakibona, ariko umuntu ucishije bugufi, utaremereye abandi bwa buremere bubi buvuga ngo ngomba kunama, ngomba kunamiza, ngomba kugira guteka. Muriganirira ukumva mbese nta kibazo, ahubwo aragukwega ngo mukomeze mwiganirire kandi muganire neza, akagutega amatwi, atega amatwi ku buryo butangaje. Agutega amatwi, akumva icyo uvuze, akakigarukaho, akakivuga muri make, akakongereraho, akakubwira icyo atekereza we, akakubaza icyo utekereza ku byo atekereza. Narumiwe. Icyo kintu cyo gutega amatwi narakibonye kandi twamaranye igihe gihagije. Mu by'ukuri yampaye igihe gikwiye, turaganira, byarangiye mbona ko ari umuntu wo kwizerwa. Ahubwo ikintu nibaza, iyo numvise iby'Abakongomani bamwe na bamwe, birumvikana ntabwo bamuzi, bavuga, ahubwo nababwira uwabangezaho, nababwira nti: "Yewe, mutore vuba vuba, mutore uriya muntu. Ni amahirwe mufite niba mushakira ineza igihugu cyanyu. Mwagize umugisha, mwagize amahirwe yo kugira umuntu umeze kuriya. Natwe uwaduha nk'uriya twaba dusakiwe." Niba batamutora, ibyo birabareba, ariko ngewe nabonye uko namubonye, bafite umuntu mwiza pe, bafite umuntu mwiza, kandi nzi ko ntibeshye nkurikije uko namubonye. Ngayo muri make, biragoye kuvuga uko wamubonye, ariko ni uko namubonye ngewe. Wow, ni byiza cyane rwose. Njye ndumva nanjye mfatanyije nawe ibyishimo byo kubona umuntu wumva agatega amatwi abandi. Ariko si umwanya wose mwamaranye, mwatandukanye mutyo pe. Rero njyewe uranzi, nibera imbere y'abakamera, niganiririza Abanyarwanda, abwira muhaguruke mucane ku maso, niko perezida wacu wa Grex yatubwiye ati: "Mucane ku maso, mbese nimukore revolisiyo." Urabizi, ibyo mba mbwira abantu ni bya bindi. Ubu nababwira ko mu by'ukuri yaba yarakwijeje iki? Yakubwiye ko azadufasha ate? Mbese nibura tumenye ko burya niyo tubwira abantu, wavuze ko batwumva, baratwumva. Ye, yakwijeje iki, ko yadufasha iki nka Grex? Ikibazo ni cyiza. Wowe urumva buriya twamarana kiriya gihe cyose, tukaganira igihe gihagije kabisa, tugatandukana gutyo gusa ntacyo twumvikanyeho? Gusa nyine nawe ikibazo cyawe urumva ko atari ikibazo cyoroshye. Navuga nti mwihangane gatoya, mu minsi iri imbere ibyo twaganiriye nyine, ibyo twumvikanyeho bizagaragara, kubera ko icyo yifuza ni amahoro muri kariya karere. Icyo yifuza ni uko muri kariya karere abantu bafatanya mu kubaka ayo mahoro. Ubutegetsi bwo mu Rwanda buteza umutekano muke, nk'uko yagiye anabivuga mu biganiro no muri diplomasi hose no muri Loni, ubwo butegetsi bukava mu nzira. Nkaba navuga mu by'ukuri, ari nacyo numva navuga, nabwira Abanyarwanda nti: mu minsi ishize twavuga gusa ngo ducane ku maso, twavuga ngo dutobore tuvuge. Igihe tugezemo ni cya kindi cya gatatu, ni ukuva hasi, ni uguhaguruka tukubaka izo ngufu, ariko tubaza, tukubaka izo ngufu za politike zituma twinjira neza mu bihe by'impinduka bitagisubiye inyuma, ahubwo byaje. Ndumva rwose aricyo nashishikariza Abanyarwanda. Izo mpinduka kandi zigiye gusiga zisezereka agatsiko. Abumva bari muri iyo mood, abumva bari muri iyo mouvance, tuva mwaza tukegerana, tukubaka rwose izo ngufu, tugashyira hamwe izo ngufu zizasezera kariya gatsiko, ariko zigashobora no kubana n'abandi, izo ngufu zizaha Abanyarwanda bose amahirwe angana mu gihugu cyabo, ariko zikubaha n'abaturanyi kandi zigafatanya n'abaturanyi mu mishinga yazatuma akarere k'iwacu gatera imbere. Ndumva rero icyo navuga, uruhare rwa buri wese rurakenewe, uruhare rwa buri wese. Ubwo ndavuga Abanyarwanda bene wacu, uruhare rwose mubimenye. Abumva bashobora kumva ubwo butumwa, bashobora kumva iyo nkubirije, nshatse nahita n'inkubiri. Turi kubiganira, ariko ndabizi ko ari inkubiri. Ndabizi ko ntabwo ari byo by'iterabwoba, nta nubwo bihakira biterabwoba, ariko ni ikintu kimeze nk'umuriro kije mugiye kubona cy'izo mpinduka tugiye kwinjiramo. Ibikorwa muri bubone bya politiki mu minsi itaha ni aho ngaho biganisha. Ndumva rwose aricyo nabwira Abanyarwanda: izo ngufu nibwo butumwa, izo ngufu tugomba kubaka tukazikomeza ngo zikureho kariya gatsiko, kandi zimara kugakuraho zubaka u Rwanda Abanyarwanda bose bishimira, ariko u Rwanda rutigira kariya kajya he nk'uko bare ziriya nkotanyi zatugenje, zatumye duhinduka isura zatwambitse, n'ubu u Rwanda rwabana n'abandi muri kariya karere. Ndumva rwose ari uko bimeze. Ariko icyo nababwira, Banyarwanda, Banyarwandakazi mu nyumva n'abandi bumva ururimi, impinduka zaje mu karere k'iwacu, ariko ku buryo bw'umwihariko mu Rwanda zaje pe, ndabibijeje. Ndumva ari icyo nabivugaho gusa ku kibazo warumbaje, muvandimwe. Urakoze cyane rwose. Ubwo twavuga ngo welcome back. Twishimiye ko ugarutse kandi ugarukanye inkuru nziza. Mu by'ukuri reka tubihe amaso turebe koko muri iyo minsi mike ugiye uvuga imbere uko bizagenda. Urakoze cyane, Padi. Urakoze cyane. Imana ihe umugisha u Rwanda n'Abanyarwanda. Abasenga bakomeze basenge cyane, basengere u Rwanda n'akarere. Imana yarabikoze kandi izakomeza ibikore. Muraraharyana. Urakoze cyane. Merci.